Ikibanza cyiza cyane kiri ku isoko, ikibanza urakibona, ikibanza cyiza cyane kiri hano hafi y'umujyi wa Nyamata, urabona ni ikibanza kinini rwose gishaka, ikibanza gifite 25 kuri 55, kiri gushaka miliyoni 5.5, wafatamo igipande bakaguha 27.5 kuri 25, ugatanga miliyoni 2,800,000. Ni ikibanza, dore umujyi wa Nyamata nguyu, kiri hafi y'umujyi wa Nyamata rwose, dore ngiki, dore Nyamata ngiyi, urabona umujyi dore nguyu, urabona ko ni ikibanza kiri ahantu heza cyane, urahabona ni mu mujyi wa Nyamata rwose, urabona dore umujyi wa Nyamata ntazuminze uri kuwubona, ariko nigije hino uhita ubona ko ari ku mujyi neza. Ni ikibanza cyiza cyane rero, baguha 25 kuri 27.5, ukishyura miliyoni 2,800,000, wagifatira rimwe cyose ukishyura miliyoni 5, ariko waza ukanegosiya na nyiracyo. Ni ikibanza kiri ahantu heza rwose, ibyangombwa birahari ni tayari nta kindi, ni mutation gusa.